Reka shaka igitoki cyo gutema nk'uko Imana yakiremye. Reka ndebe ikiko cyeze ariko ndabona kiteze. Reka ndebe iki cyo ruguru yaho nacyo ndabona kiteze, ariko icyo ndi kubona hano hepfo naracyeze. Reka njye kukireba. Ndabanza nkore igiti nyijugunye hariya, ubundi niteme igitoki nk'uko Imana yakiremye. Nagikwega nyigize amagana hepfo nyishikira neza, nkureho ibirere byose nta na kimwe sizeho. Maraho ibirere byose kugira ngo biteme mumbona neza. Ndabanza nshyire ku rutugu kugira ngo kitura hasi. Ndagitema ndagifata, ariko gifite imbaraga kiturane hasi kigwane. Ndakwikorera ntuzane. Gitereka hamwe n'ibindi turagwana ngo gifite ibiro byinshi. Ndatema umutumba w'icyo gitoki maze gukuraho ugwishe hasi. Nindangiza ucemo ibice bitandukanye kugira ngo mbashe kubisasiza abana b'itsina basigaye. Ndawucimbaguramo ibice bito bito bisazize munsi y'ibitsinsi kugira ngo bibore bibe ifumbire y'abo bana bayo. N'ibirere byayo byose nakoma byose ndarundaho. Ati mwebwe basigaye, mwebwe mbuto z'ejo, wibuke ugende ukoze sabu. Murakoze, bye.